Twe twari twiteguye gukina umukino wacu wa mbere muri shampiyona, ariko ntabwo ariko byagenze nk'uko byagenze uyu munsi. Nizeye ko ikibazo kiri buze gukemuka mu gihe cya vuba. Wari umukino mwiza, nishimiye umukino abakinnyi banjye bakinnye, niyo mpamvu twishimye. Ku bwanjye, icy'ingenzi ntabwo kwari ukubona ibitego twatsinze, ahubwo icy'ingenzi bwari uburyo twari dufitemo umukino, kuko twaremye uburyo bwinshi. Rero umukino wacu n'uwo tugenderaho buri munsi, duhora tuzamura urwego. Twagoye cyane mu gice cya kabiri, hari imyanya yari yoroshye twabuzemo umwanya, gusa ntabwo mubyitayeho, ahubwo icy'ingenzi ni uko twaremye uburyo bwinshi kandi umukino wacu ukaba utigeze uhinduka. Game against APR in CECAFA, and they have a very good team. Ndabizi ko mufite amakipe akomeye muri shampiyona yanyu. Twakinnye umukino na APR mu mikino ya CECAFA, ni ikipe nziza. Kuri twe rero ni iby'ingenzi kuba dufite irushanwa rizwi tugiye gukina, kuko abakinnyi bacu bakina imikino nk'iyi ngiyi bafitemo igitutu. Muri make, icyo irushanwa ryose ritanga hano kirahari, niyo mpamvu ari byiza kuba twaraje hano. Navuga ngo mwarakoze kuri buri wese wadufashe ngo tuze hano, n'ibibazo bihari biraza gukemuka mu gihe cya vuba, ubutaha tukazaba turi kumwe turi muri shampiyona. And next time we can see us together in one official game. Muri Champions League, mpamya ko uramutse ugereranyije n'andi matsinda yose, itsinda ryacu niryo rikomeye rikaba rinagoye muri uyu mwaka. Amakipe yose arakomeye, amakipe yose afite ubushobozi bwo kugera muri 1/4. Abantu bose bakunda umupira w'amaguru mu Rwanda bazabona imikino myiza. Niba bafite umwanya, bazaze kudushyigikira, yaba ari muri shampiyona ndetse no muri Champions League. Tuzatangira kuri MCRG, ikipe ikomeye. Niyo mpamvu muri iki cyumweru tuzitegura uyu mukino wa mbere wa Champions League. In the games, in the official games. We will start against MC Alger. Turi mu biganiro namwe mu makipe ya hano ngo tuzakine imikino ya gicuti, ariko ntabwo nababwira amazina yazo kuko ntabwo twari twumvikana gukina mu mukino wa gicuti. Ubwo ni ugutegereza kuko ntabwo ari imikino izwi. Ndahamya ko tariki 13 z'uku kwezi dufite umukino wa gicuti. Tuzakina umukino umwe mbere yuko tujya muri Champions League, kandi uzaba ari umukino mwiza. One more game before the Champions League and will be a good game.